Imana icyubahiro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Barabicaye turi kumwe. Haleluya, haleluya. Tubane mu materaniro kuko twaje gusenga. Hari abana babagera hano ahasi heza ku bana. Twamukubita ikiki gusabuke akagwa hasi ariko musiri imbere hari inyuma. Niko kwiza. Hanyuma amacara dushakire piano. Dushakire base muri piano. Bwana asifiwe. Tuweze Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Tuweze Imana icyubahiro. Yewe mwahagurutse tukabyina. Muhaguruke. Yo, muhaguruke. Muhaguruke tubyine. Siko. Tuweze Imana icyubahiro rero. Haleluya. Bibiliya ivuga ngo kumvira ngo kuruta ibitambo cyane. Kandi ibitambo kurya nibi twatambye. Byo kuza imbere y'Imana. Byo kuza hitiriwe izina ry'Imana. Birashoboka. Takanira takinira. Imana iruze. Birashoboka. Harizo Yesu wesina harizo Yesu
tugiye gusoza siko bimeze ariko reka tubasabe muhaguruke Mose amen niturangiza tugiye gusengera ibyifuzo nasomye igitabo kivuga kwizera icyo gitabo kiravuga ngo kwizera ngo ndikuza kurema ibintu ahubwo ngo kwizera ngo ni cyangombwa cy'iby'Imana yatugeneye uzawereka Imana ikaguheza ibyayo kwizera ntabwo dusenga hano ngo Imana ije muri creation Imana ije mu kurema yaremye iyinga rimwe irema ibintu byose niko Bibiliya ivuga ngo byose ibishyira muri Kristo Yesu imigisha yose haleluya haleluya rero ngo iyo dushaka ibintu iki Imana idusaba dokima Imana idusaba iki kwizera nyereka kwizera ngo wese icyo wifuza Bwana sifiwe sana haleluya tugiye gusengera ibyifuzo kandi si tiyobura ibyifuzo tuzasubizwa byose ariko hari bigomba gusubizwa uyu mugoroba ibindi bikazasubizwa undi mwaka ariko uyu mugoroba tugiye kubisingira mu izina rya Yesu Imana icyubahiro haleluya Bwana sifiwe sana kugira ngo ikibanza kibi cyawe hari icyangombwa leta igomba kuguha kukigendana kugira ngo uvuge ngo ikintu iyi nzu ni yanje hari icyangombwa ugomba kugira ngo tunge bari abana twifuza dutunge ari amafaranga na buriya buzima tugomba kwizera Imana ugiye gucuranga papa ngo twerekwe birasaba kwizera siko bimeze amen ababishoboye ni muhaguruke dutsirimbana kino gisirimba tuzosenge dusoze curanga data curanga mushi ngwino nimbe buke bomba balakana bingu kuidhinisha wagonjwa wapone vipofu waone wapate ubatizo bomba balakana vua ya bingu kuidhinisha
umuntu wasibye asibana ibisubizo byacu. Tugiye gusenga Imana. Kandi Imana Bibiliya ivuga ijambo rya ntakiri wite. Umugabo umwe yagiye mu ivugabutumwa, ari umuvugabutumwa ajana n'undi wo gukora ibitangaza. Ujye gukora ibitangaza nk'ujye muhamutekereza ngo arasiba ntiyabona umwana ngo atonganye Imana cyane mu muvugabutumwa ijambo ninde ukora ibitangaza. Yesu ngo amubwira ijambo ngo aramubwira ngo ndi kumwe nawe ngo iminsi yose dore ndi kumwe nawe, ngo ugende ubwire bari abantu bari bategereje uko bitangaza ngo ubabwire ngo iwe yabuze ngo ariko haje Imana. Haleluya, haleluya, duhe Imana icyubahiro. Haleluya, Bwana sifiwe sana. Tugiye gusengera bino byifuzo apana gutanga. Tugiye kwatura tubwira Imana ngo Mana isubize, usubize uriya mudamu, uriya musore w'umukobwa n'umuhungu, uriya mupapa mu magambo make turangiza ibindi bintu tubabwiye. Dusenga Imana. Mana igira neza, uzuye imbaraga no gukomera, uzuye icyubahiro n'ubwiza. Dore uriya mutima wifuje guhura nawe uyu mugoroba, dore ikibazo cyananiye umuryango we. Nimba ari ubuzima ni wowe Imana itanga ubuzima, nimba ari ubushobozi ni wowe utanga ubushobozi, nimba ari igikundiro ni wowe utanga igikundiro, nimba ari uruzaro ni wowe utanga uruzaro, nimba ari amahoro ni wowe utanga amahoro, nimba ari ukugumeza ni wowe Mwami uzi ubitanga. Ukuboko hejuru y'imitwaro y'abantu bangana gutya kugira ngo wowe urambure ukuboko kwawe ubakoreho Mwami. Bibiliya yavuze ngo abayizera bazagira ibitangaza iruhande rwabo, ndetse ngo bibakurikire ngo no gukiza abarwayi, ngo no kugira ibyica ntibapfe, kandi ngo no gutegeka bigakunda mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye Mwami kuko abari bafite ubushobozi buke ubutanze, abari bafite ubuzima buke ubutanze, abari bafite ubwoba make uyabahaye, abari bafite ubwoba utanze ibyishimo, utanze imbaraga, utanze gutabagwa. Imbaraga ni izawe Mwami. Ndagushimiye kuko si ibituvuze gusa, ahubwo cyane ibintu twibwira, ibyo dusabiye, nibyo dutekereje, uri Imana ishoboye kubikora. Ndagushimiye ko wivanga mu zacu, ibyo dukenya nibyo dukeneye ubyivangemo, utugirire neza Kristo, abutabara uyu mugoroba natwe tutwibagirwe. Turagushimiye kubyumvise, turagushimiye kubikoze, ni mu izina ry'uwazu umwana w'Imana wase. Amen. Turanga dusengera imiryango ndetse n'umurimo wacu wa Imiryango yacu keneye Imana.